none se pasi icyo cyo kiza nyine demokarasi waravuze ngo demokarasi ngo ni antikristo. Social life yacu kukiba characterized by violence, ugakora n'ibindi bintu bipfuye, abagabo kurongora abandi, abagore kurongora n'ibintu bipfuye, barongorwa n'imbwa, barongorwa n'amarobo, ugasanga ibyo bagenda babyakira. Society is dying, is dead. Ntabwo turi ikinyoma, ni fraud. Abantu education bafite, ubumenyi bafite babukuye he? Babukura muri education system y'uburezi bahabwa na babandi. Ntabwo antikristo yatugenera ibyiza, kuko iyi system politique itegeka isi ni antikristo. Ikimenyetso cyayo ni umwuka uyobye uturuka kuri Satani, uyobye abantu muri byose, mu iyobokamana no mu mibereho y'abantu no muri politiki uratuyobye. Demokarasi byo ta demokarasi ni umushinga wa Satani. Ibyo bakoze bazongera bagaruka bitesha agaciro. Nose ubu babitangiye ireme ry'uburezi se impamvu ripfagize ngo nibiki? Ntabwo ari umwihariko w'u Rwanda, ntabwo it's worldwide. Demokarasi ni ikinyoma gishingiye kuri filozofi y'abagiriki ya kera muri za antiquity. Kuvuga ko opinion ni contradicting their world view, wikwisi ko bayibona. Iyo opinion yawe cyangwa opinion cyangwa ibitekerezo ufite bihabanye nuko bisi bayizi cyangwa bayibona cyangwa bayigishijwe, barakwanga. Sengero zirafungwa, zimwe ziranagurishwa, nta bantu bakizijyamo. Ntabwo padiri yigeze ahagarara ku muryango avuga ngo mwe kuza, nubwo nawe ari umuyobe rw'imbi. Ari amadini menshi ya gikristo ayoborwa n'abantu bakomoka mu kijesuiti no mu gifrimaso, n'abandi bagiye bafata inyigisho zipfuye ngo ibimera ibyo umwuka bihumeka ngo niwo mwuka wera, nta kindi gihari. None kuko biduha oxygen, atuwe niwo mwuka wera, niwo mwuka wera. Kandi barabivuga ari professor yaje kwigisha aragira ate, arabye abantu uri muri shuguri wirukanka jugujugu kugira ngo ugere hariya ubashye igipangu cyawe, usana inzu yawe, mwana ajye kwishuri, ugasanga wowe ubwawe nta umeze nk'akanyugunyugu, kandi ibyo ushaka kugeraho kazarinda upfa utabirangije. Najyaga nibaza ibintu byo gusirimba, kiriya gisirimba bari kubaririmba, byavuga n'umuntu w'umusaza w'inshuti yanjye w'umunyamurenge, arimo kiriya gisirimba rero twabakuru ntabwo tukizi, twe tuzi ko kiriya kintu byaturutse byo kubyina bya rusabunga by'abana by'abasore, ugasanga n'inkumi buzuyeho ni ikiriri bavuga bati uyu munsi arabi igitaramo cyo gusirimba, nutajya usenga ujye kubona ukabona byuzuye. Baje se gukurikira uko batekereza, uko bavuga. Niyo mpamvu usanga tuvuga turi nka nyira mu bandi, tuvuga ibyo bavuga, tugenda nk'uko bashaka, nta kindi dufite twakwirengereza. Dufite umuryango witwa The East African Community. Imibanire yacu n'ibyo bihugu ntabwo tutwigena, gusa umuntu ari kuko yize akaraza amashuri runaka, ntari bujye guhinga, ntari bujye gukora ya mirimo basokuruza bakoraga, ntari bushobore korora, ntari bushobore gukora ibintu birusha birebera mu kuvuga cyo bataho ikora job, kujya gushaka akazi mu mujyi akicara bamuhungiza ngo yarize. Niyo mpamvu uri Amerika ntigira nyirayo, ba nyirayo barabaje barabatsemba barashira. Abantu bose baba nabimukira, kandi uko kari agatogo kari muri Amerika niko bashaka no kwiza ku isi yose, bakavuga ibintu ariko mbikorere ntubibone. Economically noneho bigiye gupfa burundu. Economy ni ya 16 nubwo kuvanaho ubukungu ku isi. Abantu bakurikira kino kiganiro bakanguke, abantu bajya kwiga, unashaka kuba dogiteri, unashaka kuba well and good, n'ubumenyi bujyanye na profession, wenda ho gutunga bya bindi bihugaburira, ariko si bwo bumenyi bugukiza. Uko niko kuri tuhiriye kumenya, tukakora ubushakashatsi. Satani yaratumaniye, afite umujinya mwinshi, atumanukiye kandi afite igihe gito, kuvanga aragikoresha neza yihuta cyane. Abagaragu be yabahaye kuva muri 2015 ngo bakore ku buryo mu myaka 15 baba bashoje gahunda ye. Ubu ntibasinzira. Minisitiri w'Ubwongereza aretse kubwira abantu ati dufite igihe gito, dushigaje umunota umwe kugira ngo twinjire mu gicuku cyamvaho cy'ubuzima, tube turangije gahunda yabo. Iyo tuyoboye n'ibyo twizera nibwo dushobora kumenya ibintu byinshi, ariko ibyo tubona ni theatre, ni filime gusa zitunyura mu maso. Azatujyana muri amazu meza yaduteguriye, nitugerayo tuzahora turiri, zaba kumwe na Eliya, zaba kumwe na Abrahamu, tuzahora turirimba ushimwe mwami. Nongeye kugusuhuza wowe nshuti mukundwa ubana natwe buri munsi ko bukeye nuko bwije ukurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV, shakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Turakwifuriza amahoro y'Imana no guhirwa muri byose, kandi turasuhuza abantu bose bari mu bihugu bitandukanye, aho bwije turabasuhuje, aho bwakeye namwe turabasuhuje. Mukomeze kugira amahirwe mu byo mukora. Turashimira Imana kuko yongeye kuduha akanya kugira ngo tugaruke kuri kamera ya Iron TV, kandi tukaba tukurarikiye kubana natwe muri iki kiganiro dutangiye. Tunagusaba ngo nuba umaze kucyumva kigufashije, wibyihererana, sharinga ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze kwaguka mu mitima ya benshi, kandi Imana izakugororera. Twakiriye pastor rero kugira ngo asuhuza abadukurikiye, hanyuma twinjire mu kiganiro cyacu. Pastor, muhaye ikaze. Murakoze, nanjye ndabasuhuje bakundwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndashuhuje mwebwe aba Iron TV, mbere na mbere ku murimo ukorwa hano mwivuga butumwa.
cyane cyane bitusangiza abantu. Ni byiza yuko abantu bagira ubumenyi bwo kumenya icyo bita the true world view, ukuri kujyanye n'imibereho y'isi. Isi uko bayibona, the world view they have is false. Uko isi bayibona mu by'ukuri siko kuri. Noneho abantu Satani akabahombya mu buryo bubiri. Inzira y'ukuri y'Imana ntashake yuko bayimenya. None ukuri kw'ibyo akora bizira nako ntibakumenye. Bagahora bakava mu isi ntacyo bigeze bamenya. Rero icyo nicyo turwanya kugira ngo abantu bamenye ukuri, kandi nibamara kumenya ukuri ntacyo baguhinduraho, ahubwo bitume bafata icyemezo cy'abashyiriweho n'Imana ari we Yesu Kristo nk'inzira y'agakiza. Murakoze rero, nta kindi navuga nakongeraho, ahubwo reka dusuhuze n'abandi, dusuhuze abavandimwe bose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda bari mu Rwanda, mu karere k'ibiyaga bigari se, hirya no hino kuri uyu mugabane wa Afurika, abari hakurya y'amazi magari mu migabane inyuranye yindi igize umubumbe wacu, abari hirya no hino mu birwa bikikijwe n'amazi magari, mwese turabasuhuje. Tukaba rero umwanya wo gusuhuza na bene wacu dusangiye umuco n'ururimi, kuko dufite ururimi rumwe, nakwitwa sinzi uko narwita, ndwisura u Rwanda phone ntibakwemera, abarundi bavuga turadu ega wabwisura urundi phone ariko urwo rurimi rusa rutyo mwe muzi ko mwarwita, rugizwe na icyo twita dialects, imvugo, ni ukuvuga imivugire itandukanye ariko n'ururimi rumwe. Kubera yuko ari ururimi rumwe, tukaba twumvikana, byumvikane ko ururimi rwacu Imana yaduhaye kugira ngo ruduhuze, aho kugira ngo rujye ruba intandaro y'amatiku n'intambara n'inzangano n'ubwicanyi, rwahinduka ahubwo umuyoboro mwiza wo kuduhuza, tugasangira ibyiza Imana yaduhaye n'ibyo yaduhishuriye. Mbabona rero umwanya wo kubasuhuza mwene data Abarundi, Abanyamurenge n'abandi bose bavuga bumva Ikinyamurenge batuye hariya mu karere ka Fizi, noneho n'Abarwandafone bo muri Kongo ya Kivu y'Amajyaruguru, abari muri Uganda, Abafumbira, Abahororo, abavandimwe, hanyuma n'abacu bo muri Tanzania, n'abahangaza n'ayandi moko yose ashobora kumva ururimi mvuga. Murakoze, Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. Nkunda kubasuhuza mwese, nibuke n'abavandimwe bambwiye bo kujya basuhuza bari Lubumbashi bavuga Ikinyarwanda ako nakumwe hari kujya basuhuza muvuye ko turi kumwe nabo, n'abantu bagengera gukora mu birombe bya Jekamine. Rero mukomeze mugira amahirwe namwe aho muri, Imana ibagenderere. Uhoraho Mana yacu, Mana ishobora byose, ndakwinginze ku mbabazi zawe n'urukundo rwawe, kugira ngo utwegere, dukize, turokore, Mana ya Isirayeli, tubere Imana, tubere umurengezi. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi gifashe benshi kumenya ukuri, gifashe benshi gutahura biboneye kandi bikwiriye, bityo kugira ngo bakize ubugingo bwabo kandi bamenye ukuri kuri kubatura. Ndagushimiye ko wemerewe kubikora ku bwa Kristo Yesu umwami wacu. Turabwira abadukurikiye yuko turi kwiga ku ntego 21 nkuko twabonye ko zateguwe na Illuminati, kandi zikaba zikomeza gukurikiranwa n'akanama k'abantu bageze muri 300. Izo ntego akaba ari zimwe mu ntego umwanzi Satani yateguye kugira ngo arebe ko yarimbura abantu benshi batuye inosi, kandi ni ibintu tubona bigaruka muri societe z'abantu, aho ubona abantu barushaho kugenda baba bikubera izo ntego. Rero abadukurikiye turagira ngo mutege amatwi mwumve, kuko ari ishyano ryagwiriye isi, kandi abantu benshi bakaba batabizi. Mu by'ukuri abantu bari kugenda bagana kwirimbukiro. Umwanzi Satani yiteguye kurimbuza benshi no kusesera benshi, ariko kuko Imana ifite abakozi yatoranije, niyo mpamvu barushaho kugenda baburira abatuye isi kugira ngo Imana yo igire abirokora muri iki gihe kibi, igihe kigoye. Pawulo yavuze ko kizaba ari igihe kigoramye kandi cy'ubugoryi. Pase tubaha ikaze rero kugira ngo dukomeze ku ntego yacu. Ndibwira ko ubwo duheruka twatugeze ku ntego ya 16, sibyo? Yego. Tubaha ikaze rero kugira ngo mukore introduction, wenda navango summary y'ibyo twize mu ngingo ya 16 twinjire ku ya 17.
murakoze. Ndibwira ko ubwo twakoraga intego yacu ya 16 twibukiranyije icyo gihe twavuze ku byerekeye icyo gihe cyo twavuze icyo gihe nibukiranya icyongereza ibyo bita to cause a total collapse of the world's economies and engender total political chaos. Uvuga ngo bano bantu nababisha cyane barategura kureba ukuntu bakubita hasi ubukungu bw'isi isi muri rusange, bityo bikazana akavuyo. Mu Gifaransa byo bita kawo, Icyongereza byo bita chaos muri politike. akaduruvaye exactly. Ni ukuvuga ngo bimwe muri byo nko nayo bavuze ubushize harimo n'iki cyorezo cya coronavirus. Muri coronavirus icyo nasomye neza icyegeranyo cyashyizwe ahagaragara n'uwitwaga Terry Goti Tedeshi. Uyu nguyu yavuze ko yahoze ari guverineri wa banki ya Vatican bank ikomeye. Yaba ari guverineri wa banki ya Vatican, uba ufite ubumenyi bukomeye. So yitwaga Ettore Goti Tedeshi, yashyize ahagaragara rero umugambi ujyanye no gushyiraho icyo bita New World Economic Reset, gushyiraho gahunda nshya y'ubukungu ku isi. Y'ubukungu ku isi. Kandi iyo gahunda ntabwo icyo nshaka yuko abakurikira bumva, ntabwo ikigamije ari ukuzana ibyiza. Ntabwo antikristo yatugenera ibyiza, kuko iyi systeme politike itegeka isi ni antikristo, kandi irakoresha ubwenge buhakanya Imana. Burya iyo tuvuze ngo inyamaswa mu byahishuwe 13, iyo tuvuze ngo inyamaswa tukavuga ikimenyetso, tukavuga izina. Hari inyamaswa akabona izina ryayo, ikimenyetso cyayo ni umwuka uyobya uturuka kuri Satani, uyobya abantu muri byose, mu iyobokamana no mu mibereho y'abantu, no muri politiki uratuyobya. Demokarasi, bita demokarasi ni umushinga wa Satani. Yes, gute pastor? No, demokarasi icyo bivuze, kandi abantu ari byo bahora baharanira cyane. This is because they are idiots. Erega bari nta bantu babarimo. Ni ukuvuga ngo abantu ko education bafite, ubumenyi bafite babukuye he? Babukura muri education system y'uburezi bahabwa na babandi. Muri no biganiro no ingingo ya nyuma nibo tuzabona yuko hari umugambi no kwinjira mu byo baremye mu burezi bakoze ngo babutesha agaciro. Ibyo bakoze bazongera bagaruka bitesha agaciro. Nose ubone babitangiye ireme ry'uburezi se impamvu ripfagize ngo nibiki? Ntabwo ari umwihariko w'u Rwanda, ntabwo it's worldwide. None tugarutse inyuma gatoya, demokarasi waravuze ngo bisobanura iki? Tubwire bisobanura iki? Demokarasi ni ikinyoma gishingiye kuri filozofi y'Abagiriki ya kera muri za antikite. Kuvuga ko demokarasi nibivuza ubutegetsi bwashyizweho n'abantu kandi bugakorera abo bantu. Bivuga ngo government by the people for the people. Ibintu nk'ibyo burakorera ni ibintu bitatu: bwashyizweho n'abantu, burakorerwaho n'abantu, bukorera kandi abantu, kandi bugakurwaho n'abantu. Doesn't work. None se pasi icyo si cyo cyiza nyine demokarasi? Waravuze ngo demokarasi ngo ni antikristo, ariko sika kubaze none se bijya bibaho ibyo? Ntabwo mu mateka throughout human history ntabwo ibintu biri applicable, ntabwo biba. No muri Amerika ntibihaba. Nabo muri Amerika ari amashyaka ntabwo ari ayaho. Kandi muri Amerika demokarasi ari yambira ahubwo nuzuri iriya cyaka nyine ry'abademokarate. Ubuse Congo twita dute? Democratic Republic of Congo. Nose
ngo ni repubulika iharanira demokarasi guharanira ariko umuntu yaharanira ikintu mucyumva imivugire ntitandukanye n'imikorere cyane cyane burya imivugire ya satani iratandukanye. Kugira ubumenyi nyabwo bw'isi no icyo bita world review abantu bafite is completely false. Ikibazo ni uko ugerageje kubabwira uti kugira icyo bita an opposing opinion contradicting their world view w'isi ko bayibona. Iyo opinion yawe cyangwa opinion cyangwa ibitekerezo ufite bihabanye n'uko wisi bayizi cyangwa bayibona cyangwa bayigishijwe barakwanga bashaka gusubira ahandi muri official media ariko niyo kamere yacu. No kamere muntu buri gihe ushaka ibintu bikorohereza ntabwo ushaka ibintu biguhahamura. Nanayibonye naha ngaha n'umuntu aravuga ati sengera bamusenya ati sengesho ndumva ari impumurije sibyo psychologically niko tumeze twese. Umuntu ushobora kumusengera uri watitaye no vuri mu runtu runaka akumva yuko ibyo uvuze hari ukuntu bimuhe. Ari n'umuntu ukubwira ati basi mbwira amagambo yo kumpumuriza basi umubwira uti okay ntacyo biraza gutungana ugira ubwoba none gusa iryo jambo kawe naho ryaba atarya kumva yuko muremye agatima ariko kibitera sura kizi it is because we are weak. Turi abantu dufite intege nke niko tumeze. Ntabwo umuntu ashobora kuza ngo kureba ikindi kintu kitari uko umeze no ni ukuvuga ngo ariko icyakabaye kiduhumuriza nyacyo Bibiliya itubwira nuko hagati yacu n'Imana habaye nta rubanza ruhari. Iyo ni ryo humure gusa. Iyo ni ryo humure abantu bakwiriye kumenya. Ni ukuvuga ngo imbere y'Imana tuyegera tutabebera. Hari amagambo pasi uhasoma rwose iki kintu kugira ngo kidusobanure neza kuntu uvuze ko ibintu bibaye na demokarasi ari ibya satani kandi ndi kumusobanuza dusanzwe n'ubutegetsi bw'abaturage bukorera abaturage kandi bugakurwaho n'abaturage. None gute bugaruka bugahinduka ubwa satani kandi umva ari ikintu kiza cyane. Ukuvuga ngo ahangaha hari amagambo anezeza aravuga ngo Abaheburayo 10:19 ngo nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari wo mubiri we kandi ubwo dufite umutambyi nanone ukomeye utwara inzu y'Imana twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tudashidikanya imitima yacu iminjiriweho gukurwamwo kwimenyaho ibibi n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza. Okay, iyo niyo filozofi nziza dufite iyo dushize ubwoba iyo dushiritse ubute tukaba dufite ubwoba kuko twarababariwe kandi twijizwa ahera ntabwo tugifite ubwoba bwo kuhajya kuko si twe ni amaraso y'umukiza hatwinjiza. Twegere ariko tudafite imitima yo kwimenyaho ibibi. Icyo ibibi nibyo bikwiriye kudutera ubwoba. Tugira umwete wo kwezwa no gutsinda ikibi. Ibindi bisigaye tubiveho. Ibyo kuvuga ngo yaransengera. Ndashaka utuntu tw'amaringusho twanezeza. Ntabwo bishobora kuba byadukiza. So rero demokarasi ntabwo ibaho, biriya ni amazina. Muri Amerika naho ko muri Amerika hategeka hari ishyaka rimwe rukumbi. Iyo shaka se ni irihe? Yitwa Council on Foreign Relations. Ni institution. Ntabwo rizwi n'abandi bantu ariko ibyo niryo rikora, niryo riyobora igihugu. Ari amashyaka ni nk'abagaragu bayo. Icyo bashaka bakagicisha hariya. Kandi uko abantu babibona bareba yuko ari demokarasi. Ukibaza tuki muri Amerika hari amashyaka abiri azwi ariko mu Rwanda twaba dufite n'abari ubu tugeze 10 nta ikisayo gaye. I Burundi bafite 40 ngira ngo. Hari n'abagira amashyaka ntagire n'umuntu akagira umugore we ntagire n'ibiro. Ibintu bwo bikagendera mu isakoshi. Ariko iyo niyo demokarasi nyine.
No, that's not democracy. Democracy nabo bakaye bayitwereka nabo bakagira amashyaka 40 muri Amerika. ariko afite amashyaka 2 mu Bwongereza na 2 no mu Bufaransa ngira ngo na 2 hari n'utundi tuya hari ako bitangwa uko kwa rapeni harya nagake extreme nationalist ba bandi basakuza ngo ntibashaka abanyamahanga ntibagira bati kandi abo ntibashobora no gutwara igihugu ko nabo biri muri programme bareba kwa rapeni ntabwo bashobora kuzagira ku butegetsi why ntabwo bijyanye na politike bo naba nationalist barashaka Ubufaransa ntibashaka abanyamahanga barabura igihugu cyabo ngo kiratwarwa nabo gusakuza gusa bagateza akaduruvaye ibinyamakuru bikandika ngo ni demokarasi wari wabona batsinda amatora. Ariko pase ubu ibi byose nibyo Bibiliya yagaragaje, Imana yagaragaje yuko izavana ubu butegetsi bwose bwo mwisi kazana ubwayo kuko bwisi bwananiwe. Ubwisi bwarananiwe nta kiza gituruka mu muntu, kubera ko nakubwiye ko ikimenyetso ari umwuka uyobya bari mwisi ukabayobya uyobokamana ukabayobya muri ibyo niho twari duhereye tuvuga muri politike no muri buryo muri social. Ugasanga social muri social life yacu kukiba characterized by violence, tugakora n'ibindi bintu bipfuye, abagabo kurongora abandi, abagore kurongora nayo ibintu bipfuye, barongorwa n'imbwa, barongorwa n'amarobo, ugasanga ibyo bagenda babyakira. Society is dying, is dead. Ko ntabwo ni turi ikinyoma, ni fraud, you know. Rero ujya kwitegereza socially we are dead, politically we are dead, economically noneho bigiye gupfa burundu. Economy n'ibyo y'injya 16 nugo kuvanaho ubukungu kwisi. Abantu bakurikira kino kiganiro bakanguke bakora ubushakashatsi cyane cyane ko kino kiganiro dukorera hano birebwa n'abantu batari ngoni the social class ni our social strata bafite n'ubumenyi no mu myaka ijijutse, mu myaka za 40 50 n'abasore kuva kuri n'abantu atriste bageze mu ishuri abenshi nubwo nga ya education system, ariko iki idufasha ku nibura kumenya nkibi kubikora no gukurikirana ibintu mundi bizunyuranye nuko twakora ubushakashatsi kuri Google. Icyo dukeneye gusikintu kibona umwuka w'Imana wo kumenya ngo ibinyi bitungwa cya ibi ni iby'umwanzi, ariko reka tubyinjiramo turebe uko tugambanirwa. So ibyo rero nibyo tugomba kumva. Ibi barabajya kwiga unashaka kuba dogiteri, unashaka kuba well and good, n'ubumenyi bujyanye na profession wende ho gutunga bya bindi bikugaburira, ariko si bwo bumenyi bugukiza. Hari ijambo dusoma mu Yeshu 12:12 ngo wajuru namwe abarebamwo mwishime, ariko we wasiwe nawe wanyanja umugushije ishyano kuko Satani abamandukiye afite umujinya mwishaze kafite. Uko niko kuri tuhiriye kumenya tukakora ubushakashatsi. Satani yaratumaniye afite umujinya mwinshi atumanukiye kandi afite igihe gito kubanga aragikoresha neza yihuta cyane. Abagaragu be yabahaye kuva muri 2015 ngo bakore ku buryo mu myaka 15 baba bashoje gahunda ye. Ubu ntibasinzira. Minisitiri w'Ubwongereza aretse kubwira abantu ati dufite igihe gito dushigaje umunota umwe. None ko tubabwira ntimwumve. Ubundi gahunda iminota batagiye kubara kuva muri mu cyamagana 991. Pasi iryo jambo yararivuze. Arivugiye iki se? Ni umunota umwe wiki wo gupfa wo gukora ibyo bahawe cyangwa ariko se abantu babimenya niba ari cyo ashatse kuvuga. Ubu ngubu hasigaye isaha, ni isaha barayikoze irahari, baravuga ngo isaha akarimi k'isaha karimo karagenda tukira kuri midnight ni ukuvuga ngo minuit umunsi urangire kugira ngo twinjire mu gicuku cyamvaho cy'ubuzima tube turangije gahunda yabo. Abantu bakore kumva ubu ngubu economically ibintu biri have to be disrupted. Niba politically kugira ngo badusenye burundu, political chaos igomba kuzanwa n'ibyo. Naba economically ubukungu buguye, social abantu bakangirika, hagiye kuba ibintu bipfuye. Tujewe ndo mukunda ndakuze. Ariko ndebye abana bagenda babara ndeba ibintu bijyande bavandimwe ndebe iki. I know za ibintu bigana. Ubwo umwanzi mbega wa mujinya we yamanukanye ari kubakoresha ku muvuduko wihuse cyane. Yes, arakora cyane. Ubu bari batubita millions bari abagaragubi, arabakoresha ku mbaraga. Niyo mpamvu reba nira ntambara ishobora kuza kwaduka. Ariko pasi ndashaka intambara igendanye na gahunda twabonye mu gice cya 9 cyo gutangiza ingingo ya 9 nabo yikurikira kureba ukuntu habaho intambara muri gahunda yo kugabanya abantu, kwica abantu benshi cyane ku isi. Bano bagabo ntabwo basinzira,
bariya birukanka mu bigomba bidukikije, abari mu manama, abari mu Loni, those guys are not sleeping, barakora cyane kandi baratwijiramo kugira ngo ibintu niyo mpamvu nifuza ko tuzagira nk'ahantu tukatinda, kuko nk'uyu murongo n'umurongo uremereye, uyu mujinya wa mugani satani yamanukanye kugeza ubwo ijuru rivuze ngo isigushije ishyano. But who reads that? Ndetse bisoma nanjye ukubwira burya ni ubuntu umuntu agirirwa, kuko kugira ngo ibyo twizera bitandukanye n'ibyo tubona. Iyo tuyoboye n'ibyo twizera nibwo dushobora kumenya ibintu byinshi, ariko ibyo tubona ni tiyatire, ni filime gusa zitunyura mu maso, nta kintu gihari kigaragara, ntabwo tuzi iyo tuva, ntabwo tuzi iyo tujya. Noneho iriya gahunda yatangijwe na Alice Bailey muri za nyigisho nakubwiye wavuze ko tuzazikora ikiganiro, ntabwo turazikoraho ikiganiro. Muri inyigisho 7 iya mbere ya rutura ni ugutandukanya abantu n'Imana. Ibyo byagezweho cyangwa ntibyagezweho? Igisubizo ni igihe byagezweho, gutandukanya abantu n'Imana uhereye ku bana bato. Ubu se watwereka nk'ingero nka zingahe, nk'eshatu nibuza zibigaragaza? No, ni ukuvuga ngo kuva ubundi abantu mu buryo bwa gikristo abantu babahaga Imana. Science ahiziye nyuma cyane nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, hatangiye kuvuga ko umuntu ashobora mu bushobozi bwe ashobora kwikiza, nta mpamvu yo kujya mu bintu byinshi, ibintu by'iyobokamana. Urugero mu Burayi wari uvuga ko insengero iyo uvuze ngo mu Burayi insengero barazifunga, no muri Amerika ubayibwira iki? Insengero zirafungwa, zimwe ziranagurishwa, nta bantu bakizijyamo. Ntabwo padiri yigeze ahagarara ku muryango avuga ngo mwe kuza, nubwo nawe ari umuyobe rw'imbi, ariko ntabwo yigeze abwira abantu mwe kuza mu rusengero. None sabe hate? No, these guys arategereza abantu bakabura kubera iki bavuyemo. No, abantu baruzize bavuga yuko ibintu by'iyobokamana, ibintu by'Imana ntabwo babibara, cyane cyane muri abanyaburayi benshi ibintu by'Imana ntabwo babibara. Ubwo se baba barabikuye muri ya mashuri? Exactly. Izo siyansi bakazibarundamo. Ya siyansi, kumenya ibyo dusoma muri Bibiliya, batangiye kuvuga yuko ari ibintu by'ibinyoma. Za filozofi byose barabyiga bati ibi nta mana ibirimo cyane, ariko buriya siyansi ni ikora umurimo cyane ukomeye. Isi ni umubumbe, tuya dutya, igihe kizagera tutakeneye n'Imana, ayimene no gupfa ntabwo tuzajya dupfa, ariko uko tugenda twegera ariko dusubira inyuma. Noneho bariya abantu bavuye ku Mana, je mfite n'umukobwa wanjye, umukobwa wa mubyara wanjye yarongowe n'umuzungu, yaramwatse umugabo wanjye n'umuntu mwiza cyane, ariko ikibazo iyo mubwiye nti ujye usengera umugabo wawe mugire urugo rwiza, atari ko umugabo wanjye iby'Imana ntabwo yemera Imana. Kandi hafi uzabaza abakobwa bose, abadamu bose bari mu Burayi n'abarongowe n'abazungu, ntawe ukubwira ngo ikintu cy'Imana aragifite, ntabwo babishaka. Ibintu by'Imana bayo bakure bagira ngo ni nk'umusazi. Noneho bakwibuka yuko umunyafrika wowe noneho n'ibyo usoma n'ibyo wita Imana wabivanye muri bo, bagaseka bagatembagara. Doesn't believe in that. Baravuga yuko uri mu bintu bavuyemo kera, bateye imbere. So n'ibintu by'iyobokamana byasigaye ari nk'akantu ko gufasha abantu kugira ngo babakontorore gusa, ariko nabo barabizi. Hari amadini menshi ya gikristo ayoborwa n'abantu bakomoka mu kijesuiti no mu gifurimaso, n'abandi bagiye bafata inyigisho zipfuye. Hari umusaza ejo nahuriye nawe, tumye mwibuka uwo musaza utagahamanye rwose, namusuhuje, nabona nomero ye azampamagare. Yambwiye ibintu, n'umusaza wa kera, ne professor muri theology, ariko yambwiye ukuntu bajyaga bajya mu ihererana biga, bakamubwira bati nashaka umwuka wera. Umwuka wera, ibidukikije nibyo biduha umwuka, iyo bizanye umwuka wera, umwuka twawuhumeka ni umwuka wera, nta kindi. Aba ari abantu b'Imana bagenda bapfobya ibyo birivuga, bazana ibindi bintu, kandi rero bavuga ngo baratuyo ngo ibimera ibyo umwuka bihumeka ngo niwo mwuka wera, nta kindi gihari. None kuko biduha oxygen, atuwe niwo mwuka wera, niwo mwuka wera. Kandi barabivuga ari professor yaje kwigisha, aragira ate, arabibya abantu n'abantu akagenda avuga apfobya ibintu bifata uko yiboneye, aba bari mu kintu gipfuye cyo guhakana Imana, kandi ayirimo ayihagazemo. Okay, Pastor, reka twinjire no ku ntego yacu ya 17. Wari ukikora samari yiriya twarangije ya 16. Intego ya 17 ivuga iki? Intego ya 17 nayo irashaka kuvuga ityo, ariko irajyana na politike.
idusomere twumve. iravuga ngo to take control of all foreign and domestic policies of the United States and indeed the whole world. Ni ukwinjira mu kugenzura politike mpuzamahanga ndetse n'iy'imbere mu gihugu ya Amerika, kandi ubu n'ibindi bihugu byose ku isi bigomba kuba ari uko nabyo bikorerwa. Ni ukuvuga ngo the policy, politike mpuzamahanga bakaba bayigena byose, niyo bayigena. Politike y'ububanyi n'amahanga kwa no na politike y'ubuyobozi bw'igihugu bakaba babigena. Niyo mpamvu tubona za politike z'imbere mu gihugu, tukareba ibyo batubwira cyangwa n'ibivugwa, tukumva ntabwo tubishyikira. Ababitubwira nabo ntibabizi. Bazabuze ibyo byabareba ingibi tuhere nko kuri ino ndwara coronavirus, urabona atari politike y'impuzamahanga. None se n'ibyo abanyarwanda, kuko biri gukorwa ku isi yose. Uzabibona ibyo bintu tuvuge polisi zijyanye n'imibereho y'abantu, iby'uburezi ni urugero, administration uko tuyoborwa, ibiki byose, bikorere mu bukungu, ishoramari, iki byose usanga atari iby'abanyarwanda. Nta n'umuntu unabitekereza. Baraza kuvuga ati ishoramari rimene ritya, mugomba gukurikiza ibi n'ibi mu bukungu, polisi zikaba ari izacu. Ubwo ni ukuvuga ngo niba hajemo politike mpuzamahanga cyangwa ni y'ububanyi n'amahanga, ni politike mpuzamahanga, ububanyi foreign. Niba haje politike y'ububanyi n'amahanga kandi ukaba bashaka, ubwo ni kwa gufata isi bakayiyobora nk'umudugudu umwe, ugasanga n'imico y'ibihugu bayikuyeho. Iyo bavuze mpuzamahanga y'ububanyi n'amahanga, uko ibihugu bibana bigomba kugenwa nabo, uko namwe kandi mbere uko ibihugu biyoborwa imbere. Politike iyo imuyoborera igihugu, abantu uko bayoborwamo, ubukungu muri politike byose bigomba kuba ari ibyabo, uko batekereza, uko bavuga. Niyo mpamvu usanga tuvuga turi nka nyiramubande, tuba tuvuga ibyo bavuga, tuba tugenda nk'uko bashaka, nta kindi dufite twakwirengereza. Imibanire yacu n'ibihugu uko dushaka kuba, tuvuge nk'urugero, twebwe nk'ibihugu 6 bya East Africa dufite umuryango witwa the East African Community. Imibanire yacu n'ibyo bihugu ntabwo tutuyigena. Iyo tuza kuyigena ntabwo tukaba dufite za conflicts hagati yacu, hari imidugararo, hari ibiki. Ushaka gukora iki bamukorera iki, ufite umutima ushaka icyiza ntibikunda. Uzi ko East African Community twarashyizeho federation muri 2013. Ariko tekereza ikintu cyiza, dufite ibihugu 6. Kongo yo numva ngo barashaka kwishyiramo, ariko Kongo n'akavuyo kayo kuyimurira hano ariko abantu bose ntibajya bagira isoni. Icyo bayizanira sinyumva. Twebwe ubwacu twari dufite Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, South Sudan. Birahagije ukora ikintu cy'igitangaza. Ukava aha ukajya muri Kenya, ukajya Sudan ugacuruza, ukava muri Sudan ukabizana mu Rwanda, ukava Tanzania. Ibintu byameze neza kuko dukeneye breathing space, dukeneye operation zone hano hanini, uko abantu batera imbere, uko bashaka akazi, uko biga, uko bavuga, n'ubuzima burahinduka. Uko twabagaho kera biraguhinduka, bibere irashaka guhinduka. Ibyo biti iterambere tugomba dutera imbere tuboshye, turi mu mfundanwa no, kandi turagwira. East Africa shobora kuba ifite abantu bagera kuri 250,000,000. Harya Kongo ntago yo yari irimo, oya bagiye kwizana, ariko se Kongo ariko ni Kongo yarabyanze rwose. No, ntabwo yabyanze. Buriya jewe nta nubwo Kongo nabanyemereye, nabamvuga nti tuba turangize akavuyo kacu Kongo tuyemere afterwards, kandi tubanze turebe ukuntu twayifasha kuva muri iriya problem. Kuko kuzana Kongo no kuzana ibibazo mwe abenshi, kuko niba bafite ubushobozi nyine ni police iba dictated from elsewhere. Ariko twihore ku bintu byacu, ubona uko ngiye kuvuga nk'ugiye muri politiki nkaho ndi umunyapolitike. Ariko ndavuga nk'umuntu ushobora kureba, ugira notion ku tuntu tunyuranye, kandi ibyo ntiwabitangaho igitekerezo.
usibye ko ntabwo nabitanga biteze kugeza ubu ntibyakunda kuko bano bantu barakontrolinga ibintu byose. Niyo mpamvu bo tugenda dukurikije ibyo bashaka. Ibyo bashaka se nibi ni inzangano, ukumva ngo muri Tanzania na Kenya ngo ku mupaka hari abantu ntibacyambuka. Bigeze kubaho n'ubu ngubu ntibari babirangiza, hari ikibazo cyari gihari. Usanga abantu bajya gucuruza bajya muri Tanzania bakababuza kujya muri Kenya. Tanzania ugasanga ntiyemera abantu bavuye mu bindi bihugu bya East Africa kuko baza ngo baratwara akazi kuko barize. Tanzania systematically ntabwo byo kwiga babyitaho. Bagira abantu bake cyane bize. Ariko babahanga iyo bize. Abantu benshi ni abantu bashobora kwikorera imirimo isanzwe bagahinga bakagira bati. Kandi nabyo ni byiza kuko iyo abantu bize hari sectors za economy batera umugongo. Usanga umuntu ari kuko yize akaraza amashuri runaka ntari bujye guhinga, ntari bujye gukora ya mirimo basokuruza bakoraga, ntari bushobore korora, ntari bushobore gukora ibintu birusha birebera mu kuvuga cyo bataho ikora job, kujya gushaka akazi mu mujyi akicara bamuhungiza ngo yarize. Ntashobore kuba ati ndajya mu rutoki duhige, ndajya mu nka zikame ziragire ko ibyo byari butuza abantu bacu. Nibyo basokuruza batogaga iki, barahingaga barororaga kandi bameze neza. Kandi n'ubu byakunda kugiye hari aho njye nkareba abantu babikora, you know. None pastor, turashaka kureba urumva niba bashaka kugira ngo bahuze ibe politike y'ububanyi n'amahanga ibe ari imwe mu bihugu byose byo ku isi. Kuki hajemo na Amerika? Kuko Amerika bayisomyemo aho ngaho ko nayo bayivuzeho. America is not an exception. Nabo bagomba kujya muri nabo barayikontorora. Amerika bayikoresha nk'igikoresho. Imibanire yacu igomba gushingira, tugomba kuvuga ngo tubane dutya, ariko ibyo tuvuga they are not in our favor. Ntabwo bidufasha, ntabwo twibifasha, ntabwo bifasha n'abanyamerika. Na Amerika ntabwo buyifasha. Amerika ntabwo ishorwa mu ntambara n'urugero, ntabwo ishorwa mu myenda, ikaba ariyo ya mbere ifite amafaranga yishyuzwa amafaranga menshi ku isi. Barazigira imyenda Amerika ubundi aricyo gihugu gikize tubona gifite ubukungu bukomeye. Ubukungu se bihe, ariko ibyo bita ubukungu Amerika ntabwo banakize buriya. Faranga ryabo wahoze twigisha ifaranga ryabo ntabwo ari iryabo, ni irya Illuminati. Iriya faranga si iryabo, niyo mpamvu barikoresha guhaka ibihugu. They control that money, that currency. Na Amerika bakayikoresha, niyo mpamvu uriya Amerika ntigira nyirayo. Ba nyirayo barabaje barabatsemba barashira. Abantu bose baba nabimukira. Kandi uko kariya gatogo kari muri Amerika niko bashaka no kwiza ku isi yose. Ubwene gihugu bw'isi ntibumwe bw'umuntu ku giti cye. Harimo ibihugu by'igihugu runaka. Ukaba waba hari ukaba n'imipaka ikavaho. Hatagamije inyungu za rubanda, ariko cyo cyo ugomba kumva. Batubwiye ngo isi bimwe twese twida aho umuntu ashatse agenda hakorere nta nkomyi byaba byiza, ariko ntabwo biri mu nyungu zabo. Niyo mpamvu bakubwira ngo East African Community ubu ngubu akabari ifite urakazi ntabwo ifite twebwe. Oya, ifite ba mukerarugendo baza yakwijira Mombasa ntiyongera kugira ahandi yishyura, akishyura ahantu hamwe akaza gakwira East Africa yose ayigenda. Umushoramari uri bushora ibintu akabikora uruganda muri Kenya kubera economic agreements bagiye bakora z'ubucuruzi, azavana hari ibintu bizane hano market ya East Africa yigarurire. Kandi umushoramari si wowe, ushoramari n'undi muntu niba ari ubwabo bagira amakampani bwatagira nyirayo. Sugama bakayita runaka mu itono kumva ngo hari company indi yayiguze ibiki, usanga ibintu muhora muri ibyo ngibyo, ariko byo bashaka za nyungu barazigeraho. They are controlling you, ariko wowe ntufite uburenganzira. Ntujya muri Kenya bazakubaza ibintu, ntujya muri Uganda aho ugiye hose usange rwose ufite ikibazo. Ubwo usanga ni ibi bakavuga ibintu ariko mbikorere ntubibone. Hano twari twakoze akantu nigeze kubwira ko navuye nkagera muri Kenya nkoresheje indangamuntu. Isi byari byiza, ariko ubu ngubu ni rwaserera kwambuka ugiye Uganda reka data kandi bafunguye umupaka. Ngira ngo sinari nabona mzabyumva, ariko simbizi. Ariko njya kuvuga ukajya uzi ko ubundi sinzi nabigikora, ariko afitaga indangamuntu ukaba wava ukajya Uganda, Kenya na South no Sudan. Hangi Uganda nagiye rwose n'indangamuntu. Uzi ko hari muri Uganda hari abantu bafataga inka bakazipakira bakajya gutwara muri Sudan bakajya kuragirayo. Amaye umuntu agafata inka agapakira amakamyo kuko hariya Sudan ifite abantu ahantu hagari hadatuwe, bakagenda bakajya kuragira n'abajya guhinga. Ubusa abanyarwanda twajyayo tukajya guhinga,
rwose buriya Sudani ishobora gufata nk'abanyarwanda b'inkorokoro miliyoni ikabatuza bagahinga bafite imbaraga kugera bagahinga ariko se ibyo ngibyo njya mbitekereza. ubundi wa mugani nk'iyo ibihugu byacu bya East Africa ko numva nta kintu bitumariye ubwo dukomeza gukena kandi twakabaye turi abakire, ubu bitumariye iki? Umbaze nkubaze, ni ukuvuga ngo East African Community tuyungukiramo iki? Urumva ni ikibazo. Noneho ikibazo gihari ni uko ahubwo uzasanga inganda ibikorerwa muri Kenya ibikorerwa he babizana mu Rwanda bikica inganda zo mu Rwanda, inganda zo mu Rwanda zigapfa, abanyarwanda bakabura akazi kandi badashobora kujya muri Kenya ngo babeyo cyangwa ahandi, bikarangira ikibazo. Tanzania yanga yuko twinjira gifite ubutaka bwayo ngo twe tuzabutwara. Wanyarwanda bana na Warundi hawana ardhi. Sasa sisi wa Tanzania tuko na ardhi au hawana lolote. Ubona gushaka kujyayo bakubuze kujyayo. Muri Kongo I don't want. None Kongo nta ariko none pasi wabashaka kutwereka se ko ibyo kuba n'ubundi ubwo bumwe bavuga ngo burahari nta n'ubuhari dukomeza kuba mu buzima butugoye n'ubukene n'ibiki, ubwo imbaraga ziraturuka muri abo ngabo barimo kubikora n'ubundi niho babikora. Iyo ni ya politike yabo n'ubundi barimo kwinjiza mu bihugu byose, babikora behind the lines, babikora banyura muri parliamentarians barabakontrola, muri cabinet bifitemo abantu babo, police makers bifitemo abantu babo, nibo batanga impugenge, nimukora mutse birabagenda bita murahomba murakora ibiki, nibo bajyanama. World Bank nitugirina uzi World Bank ni yandi, World Bank nitamini ko tugomba gukoresha amafaranga yacu kugira ngo ifaranga ritagwa, nibo batubwira mukora iki mukora ibi izo barijira muri policy z'nyine zacu mu gihugu mutangira ibi n'ibi nubwo byaba bitari mu favor bitari mu nyungu zacu bwite. So rero icyo nicyo ushaka kukwereka. Hanyuma tukiraho ndibwira ko twarimo dushaka ubundi akenshi mbashaka ko tujya mu bintu bibiri by'ingaruka ku ntego tuvuze. Akantu twibanzeho tubonye ingaruka ku ruhande rw'umubiri. None ni izihe ngaruka nko gutegura iki kintu cyo kugira ngo habe politike imwe y'ububanyi n'amahanga kugeza ubwo na Amerika bayikontorora? Ni izihe ngaruka ubona zishobora kubaho ku bugingo bw'abantu kubirebana no kuba hazamo urusika hagati y'abantu n'Imana no kuba barimbuka, cyangwa kubirebana no gukizwa kuba batashobora gukizwa? Icyambere twatangire kuvuga ngo badutandukanye n'Imana. Icyo cyo mu gihe bagitangiye ntabwo bakirikiye cyo kigenda gikorwa. N'aya madini yagiye aza nk'ay'abarokore aya ngaya y'urusaku ya prosperity byigisha ibintu nayo ni mugambi wabo, kuko aya madini asanzwe bamaze kuyinjiramo, bamara kuyinjiramo ugasanga ku ruhimbi nibo bicaye nibo bakontorora ibintu byose, nta jambo ry'ubugingo rikiza. None yanavabona yivuga butumwa, aho kuza havuga ubutumwa hakaza havugwa imishinga, havuga ibindi bintu bitari applicable, hakoresha ibinyuso n'ibitangaza byo kwa Farawo bya gikonikoni. Ibyo byose rero bikorwa Satani warungu kandi mwebwe mutandukana n'Imana. None uko abantu bahura n'ibibazo by'ubuzima mu bukungu cyane cyane no mu mibereho yabo bashaka icyabatabara, n'ubusanga bagiye muri zo nsengero bibira ngo barahakura iki ibyiza, kandi ntabwo bajyanwe n'ikibazo cy'ubugingo bwabo, bajyanwe n'ikibazo cy'ubuzima, kandi iby'ubuzima ni iby'isi nibyo baba barwana kugira ngo basubizwe. Ese kuki wumva yuko ikibazo cyawe cy'ubuzima bajya kugishakira mu rusengero? Umuntu akubwira ngo ndagusengera ngo ubone promotion, utere imbere, business zawe zunguke, ndagukuraho inyatsi, hariho n'ibyo bya deliverance icyo byaziye. Ejo umuntu yarampamagaye antesha umutwe, ambwira ngo ndarwanya deliverance kandi ngo byari inzira y'Imana yo gukira abantu kubabohora, ngo Paulo nawe yirukanaga abadayimoni ngo yakoraga ibiki, ariko se kwirukana abadayimoni deliverance bitandukanye bimwe. Ubwo se bihuriye ibyo ngibyo? Deliverance ko ari n'Imana ishobora kudelivera yonyine ikagukura hari. N'umuntu akakubwira ngo hari abantu ariko Imana ituma abantu kugira ngo umuntu nkongore namwe ariko tweze guhura rimwe namwe okay wowe genda ukore uko wumva ntukorera Imana. Cyebyo nigisha byihurira, ariko nawe nta bishoboye kubikora,
ariko bya bindi ko aricyo cyamwijijwemo byo natangiye nkubwira. Iyo umuntu tubonye icyo bita, iyo tubonye if we challenge our opinion, umuntu ya challenge opinion yawe uko aruzi, azanye opposing opinion ya view yawe uko ubona ibintu, ntabwo byumva, uramurwanya and you become angry. Ntabwo ushobora kumva icyo ashaka kuvuga, umuhe n'umwanya umwumva, abadayimoni bari kumwumva. Ubwo rero nshaka kubwira kuri ikibazo cyawe, bitandukanya n'Imana mbere na mbere kuyoboka Imana. Icya kabiri, bituma abantu babaho bakiheba, bakanirwa kwifata, ugasanga babaye disparate. Usanga umuntu wari wifashe yirinze, asanze nta yindi nzira yo kubaho kizagiye kuba indayi ku muhanda, undi akiba. Kati n'ubundi genda ndabona hakuri n'abantu bagatangira gutagatifuza ibyaha. Amafaranga naba haraho nkuru dufaranga niramira ndamira abana banjye, Imana nayo irabizi. Hari umugore wajya gumbwira, nje nakoze muri duwane, bakajya mbwira ati pastor atari ibintu Imana yo kamemera bibona. Hari tugomba gukora ngo tubeho, abana barye, abana kuri iki, dore ukuntu mudusoresha, namwe muri babi, ubu kuki usoresha utya, uranye nkaburi cyo subiza nkamburi ariko wende. Ese ugiye gukora kwizera, se wakwizeye Imana ikazashize, ugasanga ni ikibazo. Ubwo nawe iyo yindi mitwe yo kubaho nyine ituma acumura imbere y'Imana cyane. Najyaga ngira abantu b'abakristokazi bajya kuzana amashashi Burundi kubera ko bari barayaciye, ari ugasanga ni intambara ku muntu ushobora ati yewe amashashi reka kiriya cy'amashashi kuyazana cyo kuba icyaha, tuvuge yuko ari ukwirwanaho, usanga umuntu arashaka kwemeza ibintu nk'ibyo ngibyo. Iyo twitegereje tubona mu bihe Isiraheli yabayemo mu ntambara nyinshi, tubona akenshi yakundaga kugwa mu kibazo cyo kubiyoborwa n'amategeko y'Imana umuremyi w'ijuru n'isi. Ibindi bihugu cyangwa se nk'abo bami bafata ibihugu na Isiraheli yafatwamo, bagashaka kubazana amategeko ugasanga barayanze bakabizira. None ibi bintu birebana na politike y'ububanyi n'amahanga, ndagira ngo iki kintu kidusobanura mu buryo bwumvikana. Ubu ni ukuvuga ngo ntigishobora no kuba cyatuma bimwe mu bihugu ubona kuko byaba bikigerageza mu birebana n'agakiza k'iyobokamana bidashoboka, kubera ko babazanamo politiki imwe gusa iturutse iyo ngiyo bukuru kwa Satani. Ibi ngibi bya affectinga our social life, uburyo bwose bw'imibereho yacu birabwirirana. Ikindi cya kabiri, twihugiraho turwana no kugira ngo tugere ku kintu runaka. Igihe cyo kuvuga ati reka ntuze mbane n'Imana mu ijambo ryayo cyangwa nanayisenge bikabura, uri muri shuguri wirukanka jugujugujugujugujugu kugira ngo ugere hariya ubashye igipangu cyawe, usana inzu yawe, mwana ajye ku ishuri, ugasanga wowe ubwawe nta umeze nk'akanyugunyugu, kandi ibyo ushaka kugeraho kazarinda upfa utabirangije, ukava muri iyi si. Bwa buryo bwo kugira ngo uhure n'Imana ntibuhari, ntabuhari. Imbaraga niba kuvugira mu matwi n'ibyo gusa, ibyo ureba urashanga na runaka yageze kuri iki, Satani akanyura mu mugore, akanyura mu mwana, ariko jewe umugore ku mukarunaka yambaye iki, jewe harya wowe uri mugabo ki, wese harya mwe namwe mushaka ibyubahiro ngo muri abagabo, wese ubwo karubara gucira iki. Umugabo umugore twe tuzoba tutabagabo taguha iki niki. Icyo ubwacyo ni ijambo rikomeye, kuko we yagiye hanze yabonye mukarunaka, yabonye ibiki, yabonye ibiri, uko atekereza gutandukanye nuko ubona. Kandi nawe kugira ngo munezeze, cyane cyane abagabo dukunda kumva yuko ufite ishema rya kigabo. Nanjye ninjira mu rugo nkavuga n'ijwi nye niniga yuko mu rugo hari umugabo. Ubwo rero ugasanga wapi you are losing the war, nambara urugamba rurakuranira kuko pressure iri kuri wowe. Ni ukuvuga ngo rero urumva ko hari ingaruka nyinshi uko bibona, bizarangira n'imico y'ibihugu, kuvuga ngo umuco w'igihugu mu by'umwihariko bizavaho, bizarangira wenda nk'uko twitegereje ubona ahantu hasigaye hagerageza nubwo hapfuye byinshi ku birebana n'iyobokamana ni muri Afurika. Oya, muri Afurika nta yobokamana ribamo, nta kintu kibaho kitarigize kibaho. Nose cyabaho muri Afurika haje amadini gusa y'abakoloni, tuyizamo ku ngufu, twibera aho ngaho. Haje ibingibi bya kirokore byo gutera hejuru, twirukanka mu kubyina, tubandwa
buriya mu nsengero burya abantu buriya ririya ndirimbo barimba n'izimandwa. Base turimo gutegura ibibazo byinshi ku biganiro wagiye utambutsa kuko harimo ibibazo byinshi abantu bagiye bandika baguhinyura bagira bate kugira ngo tuzagire tubigarukamo turebe rwose abantu bongere bagira ibindi bintu bunguka. Buriya bazunguka bo nibatunguka bazungurwa n'igihe. Ibintu ibyo tuvuga ibi bazabibona. Ngenda kubwira ibyo byose buriya najyaga nibaza ibintu byo gusirimba. Kiriya gisirimba bari kubaririmba cyavuga n'umuntu w'umusaza w'inshuti yanjye w'umunyamurenge arimo kiriya gisirimba rero twabakuru ntabwo tukizi twe tuzi ko kiriya kintu cyaturutse mu mandwa z'ababembe bya byo gusirimba ni mandwa z'ababembe ariko abantu barasirimba baba bari mu ntuza ngo abasaza ba kera mu itorero murenge ntabyo bigeze babona. Oya haje ubutumwa bwahinduraga abantu ubutumwa bw'abantu b'imfura bakavuga ubutumwa umuntu agakira akaruko akanga icyaha agatungana akagira umwuka w'Imana. Byo kubyina bya rusabunga by'abana by'abasore ugasanga n'inkumi buzuyeho ni ikiriri bavuga bati uyu munsi arabi igitaramo cyo gusirimba nutajya usenga ujye kubona ukabona byuzuyeho baje se gukuriki bakuruwe n'umwuka w'Imana uba muri biriya bintu. Hano mu Rwanda uzarebe yeho kubaza nuzajya muri ADPR size n'abakibyina ubu ngubu cyangwa no muri aya macyaki abadeperi bataza kumva nabi no muri macyaki uzareba ko babyina. Ntabwo ibyo babyina ari ugushaya kwa Kinyarwanda cyangwa ikinimba cyacu cya Gikiga cy'amajyaruguru. Babyina bahetamye baterana umugongo bagira batya baterana umugongo baterana ibibuno biraje bivuze se ni ukubandwa. No waruzi ko izana ibyo zimandwa ntabwo wowe uzakora ikirori icyo ari cyo cyose kitarimo ibyobokamana urebe uhamagara abantu babyina uzare n'ababira bintu babibyina babyina kimwe babyina kimwe nabo mu madini. None icyo nkubwira uzabashake uzana abantu bazaca umugara baririmbe indirimbo za Kinyarwanda zo gushayaye cyangwa se badihe bya bintu by'ikinimba byacu bya dimba hasi by'amajyaruguru. Birabyo mu majyaruguru rero buriya wazi ko ubwo aya matorero ya Gipantekote atabyemera kenshi bavuga ko ari byo nyine byo by'abazimu n'abadayimoni buriya mbyino yabari abakiga mu majyaruguru. Ariko katuvuge ngo uko yagiye ko bahita simbyanze ariko nibura n'indirimbo y'umuco wabo ko babyina sibyo twanayinengera muri context yo kuvuga ngo ni umuco murabyina mutya ariko hari icyo tubona. Noneho se mu cyaki kuki mu nsengero twebwe ibyo tunenga none twe turi inyuma yabo. Wenda iriya mbyino wenda babyina niyo kubyinira Imana banga kubyina izo mbyino zo hanze za Kinyarwanda bavuga ngo zabyinwaga n'abantu baterekera ngase tsizivere bari zarira mbyino babyina bateye bazunguruka rero umuntu azunguruka atya muri babiriya agira ati akazungura ryo nakanyugunyugu akubitana n'undi kibuno bakubitana n'iki biriya nuko bantu Imana wazibazuriye ku mutwe. Kera babandwa ni kuri ababyinaga babandwa ariko nyine babaga bari kubandwa biriya babyinaga kuriya barabyinaga bakabo bakuzura biriya bavuga ubuzuye umwuka wera buriya Imana waziba zamanutse bugero bazuraga Imana bakanatukana kera umuntu agatuka sebukwa cyakana muhamagara mu izina kandi bitabagaho byabaga ari ishyano ariko kuko byabaga ari Imandwa bavuga yuko ari bisanzwe yabaye possessed yijwemo n'imyuka mibi. Okay, ndibwira ko muradusobanuye ku birebana n'ukuntu batuvanyemo birebana n'agakiza bituma cyangwa se iyi politike y'ububanyi n'amahanga ishobora gutuma abantu bahura n'ibibazo byinshi bakiyanduza bandavura kugira ngo babeho. Twajya ku ngingo ikurikiyeho ushobora kujya ku ngingo ikurikiyeho baravuga ngo to give the fullest support to supranational institutions such as the United Nations, the International Monetary Fund, the Bank of International Settlements, the World Court, and as far as possible, make local institutions less effective by gradually phasing them out or bringing them under the mantle of the UN. No kuvuga ngo iyi ngiravuga ngo kugerageza uko dushoboye imbaraga zose mu bukungu
muri politike zigafatwa n'umuryango w'abibumbye. Umuryango w'abibumbye ngo ni ukugerageza uko bashoboye ni ugukora ku buryo bwuzuye, ku buryo inzego z'ibihugu byose zifatwa n'abariya bagabo. Muri politike hakayobora umuryango w'abibumbye, ukaba ari we ugira ijambo muri politike mpuzamahanga. Mu bukungu hakaza the International Monetary Fund, ikigega mpuzamahanga. Hakabaho na banke iyo bita International Settlements, ituze igena imiturire y'abantu ku isi. Aho naho harimo ibanga muri ako kantu. Ngo the World Court, ni ukuvuga urukiko mpuzamahanga. ubibaye bine. Noneho no kureba yuko inzego lokale cyangwa inzego z'imbere mu bihugu ngo zicibwa intege, zikaba ubushobozi bwazo bwo gushoza inshingano bukagabanyuka cyane. Ubu ni ibintu bitanu. Yes. Ngo mu gihe rero ibyo tukabikora tugamije kugira ngo tubikureho cyangwa se tubizane ku buryo biba munsi y'ubutware bwa ONU. Murumva ibintu, inkiko nk'ubu ngurabona ibintu uvuze buryo noneho ko numva bikomeye cyane. Uvuga ngo hajemo politike, ubukungu, hazamo imiturire, ibindi bivuze ni ibikira. Hajemo politike ikayoborwa na ONU ku bihugu byose byo ku isi. Hazamo ubukungu, monetary fund kazamo na World Bank, imiturire hari banki ibishinzwe. Noneho n'urukiko mpuzamahanga. Aka gatanu ni kakandi ka rusange kugira ngo izo nzego zose zo mu gihugu zakoraga zicika intege, zishobore kuba zidashobora kugira icyo zikora. Urumva nk'ubu ngubu Loni usanga muri politike ibyatunaniye bijya muri ONU, niho tujya kurega. Twebwe ntabwo dushobora none ukuvuga ngo hose iyo byanze birangira bigiye muri ONU. Ubu ngubu hano mu Rwanda dufite ibirego baturega muri ONU. Uganda ejo nabonye bayiciye ngo Kongo warayireze mu rukiko mpuzamahanga, none bayiciye ngo miliyoni 320. Uganda ikavuga se mwebwe murajya ngo dukora iki? Intambara ibyo ngo byabaye muri 1998 kugeza muri 2003. Uganda ikaburatse ko nagiye muri Kongo twanigeye nyine. Uganda yari ifite igisirikare, hagiyeyo Angola, u Rwanda rwagiyeyo, hagiyeyo Zimbabwe, ibihugu ngo hafi 8 hagiye n'abariya bose, ariko ku kimwe n'umwe mwatugize. Icyo bashaka rero ni ukuvuga ngo icyambere nde wareze ngo ni Kongo, kandi Kongo ntishobora kurega ababirigi bayibye nabwubakiye iba, ntishobora kurega abacanshuro bayirimo bayibuza kugira icyo ikora. Pasi iyi ngingo ya 19 ni 18 plito ni ingingo numva iremereye tugiye kuganiraho umwanya munini, kandi ikiganiro cyaba kirekire. Reka dusoreze ahangaha iki ngiki, dusenge, niturangiza dukomeze iki kiganiro kuri iyi ngingo. Birumvikana ko abadukurikiye hari ibintu byinshi birimo barunguka, kandi isi yarafashwe, biragaragara ko iri mu maboko y'umwanzi, kuko afite umujinya mwinshi, kandi ari kwifashisha ubutegetsi bw'isi butari no kumugaragaro. Nubwo hari ubwo tubona, ariko biragaragara ko ubutagaragara ari bwo bukomeye cyane, igikoresho cya Satani. Mu gusoza rero ndumva mwatanga aderese zanyu, hanyuma mukadusengera tukinjira noneho kuri iyo ngingo neza. Murakoze. Abashaka ibyo mvuze ni byinshi, hari abashobora kutabisobanukirwa cyangwa bakabigaya, cyangwa se kandi n'abandi bashaka gutanga inama baza kumpamagara kuri 0788 50 66 76. Kuri iyo nomero kandi niho dukura ni nayo iri kuri WhatsApp. Hari urubuga rwanjye Pastor Peter Musisi, abashaka kwiga icyo twita ubuhanuzi. Twagitangiye kwigishirizaho ubuhanuzi bwa Bibiliya, ko twamaze kubona yuko ubuhanuzi bw'ibinyoma bumaze kuba bwinshi, kandi abantu ubuhanuzi bwa Bibiliya ntibabumenye, ahubwo bikaba ngombwa ko bajya gushakisha mu madini anyuranye, kandi nayo yayobye ngo abahanurire. So rero ubwo ndababwiye mushobora kuyabonesha kuri urubuga rwa Pastor Peter Musisi, kurujyaho wandika pr.petermusisi.official. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Mana yacu ikomeye ikiza, sengeye amatwi
n'imitima n'ubwenge no kumenya no kwibwira no gutekereza by'abazakurikira iki kiganiro kugira ngo ibi tuvuze bizabungure. Nyamara sibo, ahubwo umwuka we wera uzakora uwo murimo. Kandi icyo mbasabira ni ukugira ngo baze kumva ibi ngibi batekereze ku cyagira akamaro ubuzima cyangwa ubugingo bwabo, ari cyo guhindukira Yesu Kristo umukiza. Arambuye amaboko ye ashaka yuko abantu bamuhindukirira kugira ngo barokore akaga kagiye gutera ku isi. Mukoro tugiriye neza kuko imbabazi zawe ziri, tubyambarije mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu, amen. Amen. Reka dushimire abari bakurikiye ikiganiro kandi tubasaba kudufasha kwamamaza ubutumwa bwiza mu cyamamaza, ndetse mushikarize n'abandi bose muhaye iki kiganiro gukora subscribe kuri Iron TV kugira ngo dukomeze twumve ibindi biganiro. Mukomeze kugira ibihe byiza kandi muhirwa muri byose. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese, guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye aza kwambika ikamba